Gicamunsi cyiza, yes, turagarutse nanone ku makuru atagerangira yo kuri ubu butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ubu tuvugana aka kanya, ubu tuvugana inama irarimbanyije ahangaha muri Warikare. Iyi nama iri gukorwa n'abarwanyi ba FDLR cyangwa se FRDC ndetse na za Wazalendo kugira ngo barinde uyu mujyi wa Uvira kugira ngo utigarurirwa n'abarwanyi ba AFCM 23. Ndetse kandi muri iyi nama ikiri kuhaberamo ni ukugira ngo bigarurire umujyi wa Bukavu ndetse n'umujyi wa Goma, ariko cyane by'umwihariko wongereho akamenyetso ko guteranya. By'umwihariko umujyi wa Bukavu niwo uri gushakwa cyane kurenza nuko Goma iri gushakwa. Byifashe bite? Si ibyo gusa, nanone night operation mu mujyi wa Uvira mu marembo yaho bita Kakungwe, 13 basanzwe bishwe mu buryo butangaje cyane. Abangaba barashwe bikomeye cyane. Yes, abavuye Karemi ku munsi w'ejo, abavuye Karemi ndetse n'abagiye bava mu bindi bice bigiye bitandukanye barasiwe mu bwato hagati bari mu mazi berekeza ahangaha muri Uvira. Byagenze bite kugira ngo abagera kuri 7 babarase, nibamara kubarasa ndetse babajugunye mu mazi barangize bigendere? Barashwe na bagenzi babo bari batwaye ubu bwato, bose baje hano muri Uvira. Si ibyo gusa, nanone kuko Warikare ahangaha aho bita Pinga ndetse na Kasesere, FDLR ndetse na FRDC batatse nijoro M23 bikomeye cyane. Ariko ibingibi byababereye bibi cyane kuko byabaye nkaho bahamagaye urupfu ngo ruze barubwira ati rwose mwarupfu mwe nimutwiyicire dore twabizaniye. Ibingibi byabaye nko kuba bakubitwa inyundo zino za kinubi mu misaya yabo. Byabaye bibi cyane kuri aba barwanyi bari batatse M23 mu ijoro, ubwo bari bazi yuko izi ngabo za M23 zisinziriye. Si ibyo gusa, nanone kuko ahangaha uyu mugabo Generali Makenga ndetse na mugenzi we Colonel Nanga bagaragaye ahangaha i Kanombe mu masaha ashyira saa 2. Aba bagabo bari mu biki, byari bigenze bite kugira ngo bagaragare ahangaha? Byose akantu ku kandi ndaje mbikubwire neza 5/5. Amakuru aba yatugezeho hano kuri La Difference TV kugira ngo natwe tuyaguhe. Yes, sange FRDC batwikiwe igifaru cyabo ubwo bari batatse M23. Si ibyo nanone gusa kuko abarwanyi ba Blackwater nabo bambuwe intwaro zabo zigera kuri 2 zikomeye cyane ubwo bari bahanganye na M23 muri Pinga. Yes, 5/5 rero nanone nyabyondo abarwanyi ba Wazalendo. Abarwanyi ba Wazalendo bahuye n'uruva gusenya, bahawe ibihano bikomeye cyane n'ingabo za M23. Tugaruke nanone muri Rubero aherekera Chavinyonge. Muri Chavinyonge ishyano rirahaguye, ishyano ricitse umurizo ubwo basangaga 21 barasiwe ku murongo bashoreranye, wagira ngo ni nk'ikise. Mbega nanjye ubwo mbuze uko mbisobanura. Abangaba nabarashwe na M23. Bari bakoze iki kugira ngo barasirwe ku murongo bigeze ahangaha? Bakoze ishyano rikomeye cyane ubwo batinyukaga kwinjira mu birindiro bya M23. 5/5 ndaje ngusobanure neza uko byagenze kugira ngo aba bagabo bafatwe ndetse n'icyatumye binjira mu birindiro bya M23 ndetse n'uburyo ki barashwe batondekanyije ku murongo 5/5. Reka tugaruke nanone ahangaha muri Rugezi. Abarundi binjiriwe bikomeye cyane, ndetse uyu mukoroneri waje gusimbura
uwari uherutse kwivuganywa n'ingabo za M23, uyu nguyu akaba arusimbutse ari kuvuga ati mana ushimwe ubwo undokoye urya none nshobora kutazagaruka muri uru rugamba. Yes, 5 rero bimeze bite? Kera kabaye rero minisitiri w'ubutabera cyangwa se minisitiri ushinzwe iby'ubutabera ahangaha muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, byashyize kera bemera yuko Kongo ariyo yarashe iriya ndege yarasiwe ahangaha mu Minembwe ubwo yarizanye iyi miti ndetse n'ibyo gufasha abaturage bahangaha mu Minembwe. Bayirashe bavuga yuko ari indege y'u Rwanda yarije gufasha M23. Byose rero 5 ndaje kuramburire amakuru akantu ku kandi, wahageze ni kuri La Difference TV. Mwabantu mwe reka mbabwire aka kantu, kubona amakuru birarushya kabisa, kubona amakuru birarushya kamemu. Nimba ari ubwa mbere ugeze hano kuri uyu muyoboro, wakoraho La Difference TV, natwe tuba twarushye rwose kabisa tugushakira amakuru, wadufasha ugakora kuri subscribe. Nawe ugeze kuri uyu muyoboro ari ubwa mbere ukajya utwereka ko turi kumwe, ukikorera kuri like 5 ibintu bikagenda neza. Turagarutse. Yes, reka rero dutangire amakuru yacu duhereye kuri aba bagabo babiri, Sultani Makenga ndetse na Colonel Nanga. Banyarwanda, ngiye mbonye yuko rwose abanyarwanda burya badakunda amafaranga. Abanyarwanda ntago dukunda amafaranga kabisa, kuko yakiba ari nko muri Colombia cyangwa se akaba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, yewe cyane ndetse no muri bino bihugu bya Aziya, aba bagabo bakagaragara. Cyampaye ndakubwiza ukuri ko ziriya zari miliyoni zigera kuri zingahe? Miliyoni ni ibihumbi ijana by'idolari byari biri i Kanombe rwose. Ariko abanyarwanda reka bavuze bati twebwe ntago tugira umutima, cyangwa se ntago twebwe tubona amafaranga biciye mu gufata abantu ngo tubajyane bajye kubica cyangwa se ngo gukina ngo iki. Yes, nkwibutsa yuko aba bagabo babiri bose umwe ku mutwe wiwe hariho ibihumbi 50 by'idolari, ndetse na Colonel Nanga ibihumbi 50 by'idolari, General Sultani Makenga ibihumbi 50 by'idolari. Ku muntu wari we wese wamufata akamushyikiriza ubutegetsi bwa Kinshasa, yamujyana yashizemo umwuka, yamujyana ari muzima, uko wamujyana kose ibihumbi 50 byawe kashi uhita ko ubyishyurwa uko washaka. Rero bari i Kanombe, ariko byagaragaye ko aba bagabo bari bifite izindi gahunda, bameze nk'abari gutega indege berekeza mu bihugu bindi bashaka bitagiye hanze kubw'umutekano wabo. Ngayo nguko rero ni uko abo bagabo bagaragaye hari. Yes, bariya nta kintu bapfa n'u Rwanda, ni abaturage bishakishiriza ubuzima bwabo hariya muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, gutega Rwanda bakerekeza aho bashaka, babifitiye uburenganzira bwose. Ahubwo umuziro ni bano ba FDLR bakoze amabi. Yes, reka nanone duhita tugaruka ahangaha muri Warikare byifashe bite? Warikare ubu tuvugana harimo hari kubera inama iri kuba yo kugira ngo Uvira itinjirwamo, ndetse nanone by'umwihariko ushyizeho plus umujyi wa Bukavu urakenewe cyane, urakenewe ku rwego ruri hejuru. Ariko nanone kino kibuga cy'indege cya Kavumu, aho ngaho ise usobanukirwa neza nimba ukunda gukurikirana amakuru ahangaha, nge nahise ntekereza yuko impamvu uyu mujyi wa Uvira ari wo uri kugarukaho cyane muri ino nama, kariho bagomba kubanza gukuramo imbere, nuko mu kugira ngo barinde Uvira ibikoresho byose bigomba kunyuzwa hehe? Ahangaha mu mujyi wa Bukavu, ndetse kandi indege zikajya zipakururira ahangaha muri Kavumu kuri kiriya kibuga cy'indege cya airport. Iyo niyo mpamvu ikomeye cyane. Kandi nanone mu gihe ibikoresho byose byaba bigihari, byaba bihageze, bizaborohera kuba bakataka Goma, kuko umusada wose uzajya uturuka hariya byihuse, undi nawo uze mu buryo bworoshye, wururukirizwa hehe? Ahangaha. Nanone kandi hano muri Warikare abagera kuri 200 b'abacancuro
200 b'abacancuro bahageze tayari, baje mu mamodoka, baje mu ndege imaze gupakurura kabiri, igapakurura ibikoresho ndetse n'amamodoka ya za Arikuruza byose bikaba byamaze kuba bihagera kugira ngo barwanye M23. Ikindi nanone aba barwanyi bakaba bamaze kuba bafata inzira berekeza mu gace kira bakita Ngazi. Na gace bita Ngazi aba barwanyi ba FARDC abambere bamaze kuba bakageramo ndetse basatira Goma. Ariko haracyarimo urugendo runini, ariko ibi birindiro bagezemo bafatiyemo za defense n'ubundi nabari kwerekeza muri Goma bajya kugira ngo barebe yuko bahangana na M23 bakayambura Goma. Si ibyo nanone kuko ibi birindiro bagezemo nge nahise nibuka yuko ibi birindiro byari bya M23 iza kubivamo irabita irigendera wenda ku mpamvu zayo ntazi, ariko aba barwanyi niho bahise ko baruhukira n'ibikoresho byabo. Yes, reka nanone rero twerekeze ahangaha kuri night operation yakozwe, ndetse nanone iyi night operation ikaba yabereye mu marembo ya Uvira mu gace bita Kakungwe. Ahangaha hakaba hasanzwe harasiwe abarwanyi 13 ndetse no ku muhanda wa Aveni bita Ashishe 7 nabo bishwe nta gikomere na kimwe, ndetse nanone kandi bakaba bishwe nta kimenyetso na kimwe kigaragaza yuko hari uwabishe ngo asige akamenyetso na kamwe. Nta n'ibyuma batewe, nta nubwo bananizwe, mbega byabaye amayobera, basanzwe ahantu hamwe. Aha rero iyi night operation yo yabaye ahangaha muri Kakungwe, iyo M23 yayikoze. Ahangaha iyi ngiyi operation yakozwe bari bafite amakuru yuko hari abarwanyi bari kugenda bambuka berekeza hariya muri kuri uriya mupaka wa Kavimvira. Akaba ariho ngo bari bagiye kwerekeza, ngo bagiye kuhategurira ibikorwa bimwe na bimwe byo kugira ngo bibangamire M23 muri Kamanyuro. Birangira rero ubutasi bwa M23 barakora mu nsheri mezami, byarangiye bibabereye bibi, birongera bibabera bibi ku rwego ruri hejuru cyane. Naho abangaba nabo aba 7 basanzwe hano kuri uyu muhanda wa Aveni Ashisha hano muri Uvira nanone, ubwo ni muri Kakungwe, bikaba biri kuvugwa yuko aba bangaba nabo ngo yaba ari M23 yaba yakoresheje baba tekinisiye bayo mu ibanga rikomeye cyane. Abangaba ngo mbere yuko ngo bicwa bakaba babanje wenda kuba bahabwa ngo ibintu bihumanya, ngo kuko nta kintu na kimwe kigaragara ku mubiri ko banizwe, batewe ibyuma cyangwa se bahejejwe umwuka, nuko ahubwo ngo bakaba bishwe n'ibyo baba babanje kuba barya. Ariko nibiri gukekwa nyine nk'abantu basanzwe bapfuye muri ubwo buryo, nta kimenyetso na kimwe kirahamya yuko aba bagabo bagize gutyo. Reka nanone tugaruke n'ubundi ku zindi operation zabaye ahangaha muri Rubero. Aha muri Rubero werekeza Chavinyonge, aha muri Chavinyonge hariyo ibirindiro bya M23. Ibi birindiro bya M23 byatatswe n'abawazarendo. Aba bawazarendo cyakora wazarendo sinzi, njye nanavuga ko noneho kuri no nshuro banagowe. Kuri no nshuro navuga ko bagowe kuko aba bawazarendo bashukishwa ubusa amafaranga, amabici rwose, reka sinakubwira akamogi nako nuko byose bakabibahereza bakabashuka bakavuga ati ngibi. Aba rero nabo ngenda tekereza ko bashutswe. Aba nabo narimaze kubabwira muri izo headlines basanzwe bari bameze nk'abatondekanyije ku murongo baharasiwe. Aba bagabo rero
binjiye mu birindiro bya M23 binjiramo bucengezi. Ni nka kwa kundi usanga igisambo mu rugo rwawe cyakwinjiriye utazi uburyo cyageze mu rugo rwawe. Aba nabo binjiye baracengera, binjira mu birindiro bya M23 batangira gusesera mu mazu, ndetse bagenda bashaka ibintu bimwe na bimwe ntumbazi ibyo bari gushaka, ndetse bamwe bakaba bari bafatanywe na za grenade batega barangiza bakaza kuzituritsa bigendeye. Aba nabo nta M23 yabababariye. Abangaba ngo babashoreye, barangije babamanura hepfo hafi ku nkengero z'ikiyaga cya Edward, barangije urumva nabo igihano ni icyo ngicyo. Nabo nta mbabazi bari bazanye. Ibyo bisasu yo bakibituritsa, ndahamya neza ko ubaka kanya tuba turi kumva inkuru mbi, tuba turi kumva iyindi nkuru ivuga yuko intare za Sarambwe ibirunduro byabo babiturikije neza cyane 5/5. Ngayo nguko. Reka nanone dute kutwerekeza ahangaha muri Pinga. Twerekeze muri Pinga, abarwanyi ba Blackwater ubwo berekezagayo mu rukerera bagiye gutanga umusada. Bari bagiye gutanga umusada ku ngabo za FARDC. Aba barwanyi rero n'ubundi bongeye gucakirana na M23. Amasasu yumvikanye hariya, arongera rumvikana, reka sinakubwira, amatoya ndetse n'amanini. Imbunda humvikanyemo na zino mbunda ziba ziremereye cyane zirekura amakompro kumva ahantu haratigise. Aha rero aba Blackwater nabo bahuye n'uruva gusenya, ngo ubwo M23 yari irimo isa naho urugamba irushyira ku musozo, kuko byaje kurangira mu masaha ya 5:30 gutyo. Aba barwanyi bakuyemo akabo karenge, bariruka bakoresha ya tekinike ya nyuma ku rugamba. Ya tekinike ya nyuma yo ku rugamba ngo twese tumaze kwimenya nta yindi no kwiruka, ariko iyi tekinike yazanywe nande mwoka byarawe. Ariko yazanywe no gutsinda, yazanywe buriya n'abasirikari ba mbere batsindiwe ku rugamba. Yes, rero bakuyemwe akabo karenge. M23 nayo kugira ngo ibahe isomo rikomeye, irabakurikira ibomba inyuma mu migongo, ibakurikiza umuriro. Ariko buriya M23 ahantu nayikundiye cyangwa se nayemereye, ahangaha nubwo yabakurikije umuriro, abari bahunze nta numwe yigeze irasa. Yabarasaga ku mpande isa naho ibashore bavuga ati toka mutoke mugende. Nta numwe yarashe kuburya, kuko nabonye ko bakurikiza amategeko. Kuko burya kurasa umuntu uri kwiruka ukamurasa mu mugongo ari guhunga ni kosa rikomeye cyane, kuko nabyo bimenywe M23 bayihana bikomeye cyane. Aba rero babonye uko umuriro ubari inyuma mu mugongo, bati imbunda zabo bari bafite imbunda zikomeye cyane, bari kurashisha izi za artillery. Izi ngizi bacomekamo ikibombe zigeta zigishibura, nuko nyine kigeta kiguruka cyerekeza aho bapimye ko iki gisasu kijya gukora ibyo gikora. Yes, reka nanone nkubwire yuko Kongo yemeje yuko indege yarasiwe mu Minembwe ikahahira. Ahubwo nibagiye gushyira amafoto yayo n'akavideo k'uburyo indege yari iri gushya muri groupe ngo abantu babirebe neza. Narabivuze ariko ndabyibagirwa, kandi aya mavideo ndayafite. Ariko nta kundi ndasikuza kuyashyiramo nubwo ndaba mbahaye iby'umuranzi, ariko wenda bashoboye kuba baranabibonye, baba bakurikirana amakuru hirya no hino. Ndabizi neza 5/5 ni nabyo. Nta mpamvu yo gukura amakuru ahantu hamwe, ni ngombwa ujye n'ahandi umenye uko amakuru abameze. Rero kirakabaye Minisitiri w'ubutegetsi bwa Kinshasa cyangwa se bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bamaze kwemeza yuko iyi ndege bayirashe ko ngo yari y'u Rwanda, yari igiye gufasha M23 mu bikorwa bya gisirikare. Ariko nyamaze ibyamaze kujya hanze, ibyasohowe ndetse n'aba bashinzwe ubutabazi HCR n'abandi bose n'imiryango n'andi maradiyo yose yo hanze na za RFI, byose baragaragaje yuko iyi ndege yari itwaye ibikoresho by'ubutabazi. Ariko Kinshasa yo yavuze yuko ubundi nta nubwo bari kubura kutabivuga, bari kubuzwa n'ikise kutabivuga n'ubundi ko badashyigikira ko badashyigikira u Rwanda cyangwa se ngo bavuge neza u Rwanda. Nta kindi bari gukora, ni icyo ngicyo nyine. Wenda babonye ko nabo bakoze ikosa mu nyuma bitwaza ibyo ngibyo.
reka nanone rero duhite ko twerekeza ahangaha muri Nyabyondo rero Wazalendo naho bahuye n'uruva gusenya M23 ibahaye ibihano bikomeye cyane. Aha muri Nyabyondo izi Wazalendo nkwibutse uko zimwe na zimwe zagiye zihahungira, ndetse na n'ubu hakaba hari izindi zahahungiye ubwo Antoine Felix Tshisekedi yavugaga yuko aba barwanyi badakwiye kugirirwa impuhwe habe na gato, kandi nanone ko bagomba kubarasaho bikomeye cyane. Ibi ngibi bikubitanye nuko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zavuze ko zitakorana nabo mu gihe aba barwanyi baba bakomeje gukorana na Antoine Felix Tshisekedi. Ngayo nguko reka nanone rero duhite dukomereza ahangaha muri Sange FRDC babatwikiye igifaru cyabo rwose bagicumbishije umuriro umwotsi. M23 aha muri Sange ndagira ngo mbibutse hari urugamba maze iminsi nkurikirano maze iminsi 3, hari urugamba rutari koroha habe na gato, urugamba rutari guhagarara, urugamba ruri guhera mu gitondo ruri kuba, urugamba ruri kurara ruba nijoro, urugamba rukongera ukabyuka. Reka sinakubwira muri iki gitondo rero aba barwanyi ba FRDC bari bamaze kubona yuko ngo M23 ngifite intege nkeya, ko ngo bamaze kuba bayica intege bikomeye cyane. Bityo rero nubwo bavuze ngo reka twatakishe igifaru, noneho aba barwanyi tubakurire rimwe mu nzira. Ibifaru buriya birakaze ku rugamba mon cher mes amis, ni ikintu cyo kwitondera, ntago ari ikintu cyaha hafi. Ngayo nguko rero bakimara kugera rero icyo gifaru bakigejeje ku mirongo y'imbere ku rugamba mu minota 30 nkuko amakuru atugeraho hano kuri La Difference TV. Mu minota 30 ya mbere iki gifaru rwose bari bamaze kukizanira imbunda ishinzwe kurimbura ibifaru. Mbibutsa mbabwira ko ubundi buriya nta kintu na kimwe kitagira iki kiri hejuru ko byagenda kose. Mu minota 30 ya mbere iki gifaru rwose bacyoherejeho kompura zabigenewe zo kugira ngo iki gifaru rwose bahite bagikura ku nzira. Ni nako n'urugamba rero ruhise ko runanarangira. Aba barwanyi babonye yuko iki gifaru cyabo bari bazanye gikuwe mu nzira, nibwo rero bavuze ati yewe amazi ntaga kiri yandi twibeshye, M23 iracyafite ubundi buryo ibi irizavinzemo imbaraga zayo, mureke tubanze tugende dusubira inyuma ho gatoya tujye kwiga urugamba rundi uburyo tugiye kuba twarurwana. Yes, reka nanone nkubwire yuko muri Rugezi ntago byoroshye. Rugezi amadubu nayo akomeje kwihagararaho bikomeye cyane, akomeje kwereka abarundi yuko icyo bakora cyose, uko bagira kose, ndetse ahanga nabonye amadubu afitemo n'amadubu y'amakobwa. uburyo mbivuzemo biratanga amadubu y'abakobwa. Yes, abafitemo abarwanyi b'igitsina gore. Nabonye ejo bundi barimo bavuga bati twebwe twaraje dufite umugambi wo kugira ngo twirwaneho natwe, dufatikanye na basaza bacu turebe yuko abaturage bakomeza kugira umutekano usesuye. Uyu mugabo rero waje aherekeje aje gusimbura mugenzi we, hari umukomanda mu minsi yashize twababwiye nawe waherutse kwivuganwa n'izi intare za Sarambwe bari kumwe n'amadubu. Ahangaha nanone aba barwanyi uwo yaraje gusimbura aba barwanyi b'amadubu rero bakaba n'ubundi bari bongeye kwinjira iki kigo cyabo ahangaha muri Rugezi kugira ngo barebe eske wagwani bimeze bite. Uyu rero akaba yanarusimbutse kuko batangaje yuko ngo basanze mu cyumba kiwe araramo bahinjire ibintu babiteraguye hejuru barimo basakasaka. Byumvikane ko iyo bakimusangamo nyine namwe murabyumva yuko kamwe kari gutanga ebyiri. Yes, ngayo nguko rero uko byifashe ahangaha muri Rugezi ndetse no mu tundi duce tugiye dutandukanye twahanga kuri ubu butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ariko nanone nkubwira ko M23
bari gukora ngo ibishoboka byose nabo ku ruhande rwabo. Twakunze kuvuga ku ruhande rwa Kinshasa uburyo bari kwitegura urugamba rwo gufata Goma ndetse n'urugamba rwo gufata Uvira, kubwira ko M23 nabo mu byo bari gutangaza ndetse no mu bikorwa byabo ko nabo baticaye, ko nabo bamaze kuba bitegura neza 5/5, ko biteguye aduyi uko byagenda kose. Ibi ngibi byose bakaba nabo babikoze muri za deployment zigiye zitandukanye, ibikoresho bishyashya ndetse n'ingamba nshyashya n'amabwiriza mashyashya ku rugamba, byose bakaba bamaze kubitegura mu duce tugiye dutandukanye. Reka mbashimire, mugire umunsi mwiza.